ujibona signing ziza bro my dear friend urebe cyitwa ubundi batangiye ama week Simba day na Yanga na Simba week na Yanga Simba nivuye mu misi kugira kuri iyo misi gatoya urumva dore kuri signing za buryo zikorwa wonye kuno wabonye batera nkunga babo kwizije yeho rere wabo barasinya billions and billions zabatera nkunga mu gihe champion yacu reka mvuge champion uvuga ikipe nta na miliyoni nimwe yinjiza y'amanyarwanda champion yacu champion mu gihe abandi babiri bonyine bari mu billions billions baturuka ngaho iri mu burasa zo bw'igihugu cyacu ariko bamugane ngo turabanga acha iyo jamu se jano kuzongera kuryumva Uno na muntu twavuze hate n'izindi ndwara ngo zo kuri codinga z'abantu birwa bumva maradio bari codinga hazagire n'umuntu nongera no kumva na bari codinga ruvu ya ngo yumva cyo yavuze kuri cyo ni bamwe ba forwarding juvenile ba forwarding ngo barabana ba forwarding baba Rahimani ba forwarding barabana wa ngo ruvu yanga buri ngo rekare ni ntunguka hari ya ngiye kwinywera icyayi abayovu banera mabuye ngo bavuga nayo hari wegiriye kumarangi ngiye kumarangi yo kwishakira ka Jakarta bakita Jakarta eh ese itwa Jakarta aho fana ba mukuru wa Indonesia aho fana ba Rayo icyushu n'ibintu byinshi cyane byo mashokora naje ni mvuga kuri Rayo muve ngo sinyikunda ngo kandi nguriye ngo turanamuzi ngo ni igikona nanu bihoriye nanu bihoriye Omba mutunga bani no kizinga yo kibanza rebe rwawe banza bitukore muri isho ryawe eh no byo rwose byo konyera kumva ngo yo ngara twana ngo isho dukomeje dukomeje ingasire ego natwe harimo bagenzi bacu bagenda batana rimwe na rimwe natwe ne turi shyashya tureke kuvuga abandi define it urumva afite byangombwa bihe ariko se ibihe byangombwa byitwa bivuye he tayi hari ni ibihe bivuye bya byize rya ariko twamora gatoza online bigenda ibintu nk'ibyo ngibyo bigasobanurwa muri icyo kiganiro n'itangaza makuru muri muri rusange icyo rero nicyo kiza gishimangira bwa bunyamwuga kudakora ibyo biganiro ntago mbivugira hapere gusa ntandi ma ekipe menshi cyane dufite iyo virus kuki mutuma abantu bazana ibintu by'ibihuha bitari ngombwa ese ni ugutinya itangazamakuru ni ukutiyaminiya wenda ngo ni igihuha no kudashaka gushyira ibintu byanyu ku mugaragaro navuganye na ACP retired irangira Bosco mbere yuko babashyira ubuyobozi bushya ampamagara andagira twavuganaga andagira abanyamakuru bandi bazanye ibihuha nyine bavuga nubwo amashami batari bakamusinyishije avuga ati ibintu bya mashami ndo babe babwiye bagenzi bawe bamwe na bamwe bimeze bite namusubije mu ijambo rimwe ndamubwira na fande ibi byose polisi bifite mu ruhare rwa 90% niyo byaba ari ibihuha n'izindi nyinshi ngenzi zayo ndamubwira ntabwo afana mu byoro mbagomba mu negrije ikintu bita PR y'ikipe nka polisi FC ikomeye ni kandi kimbabaza PR ya polisi y'igihugu iri ku rwego rwo hejuru iri kuri yindi level ifite aba expert barenga 30 nta crise ijya muri igiboneka muri polisi fande kabera na team ye polisi nationale no rwego rw'abantu igiba ngwine nuzi mpamvu mutagira crise ire barimo ariko irasatura ariko isatura nuzi mpamvu mutagira crise muri polisi en general y'igihugu nuko mufite department ya communication iri strong ikomeye nti rero no muri polisi yose polisi football club mwubatse department ya communication ikomeye kandi rega ntabwo umunyamakuru yajya agira igihe kandi izo nzoberega haba mu itangazamakuru no mu itumanaho n'ibiki byose muri polisi utagira ngo nuko bahari uramwibuka yabaye IP ngira ngo Venuste Ntwari koza mu itangazamakuru ajya kubyiga mu Buhinde aragaruka akora muri department muri polisi sinzi ahantu yaje kuburira ariko gihari byibuze wabonaga ko akora ikiganiro cya polisi n'icyo ndajya numwe ikiganiro cya tamugaga cyo gutara suko rero abo izo nzobere zidaharimo muri ntuze muri yo domaine ahubwo nubwo bushake nyine bw'abayobozi bagomba gutangira ubushobozi burahari n'ubushobozi burategereza gusa bavuga bati usanga njye kintu cyantangaje cyo mu mpira mu Rwanda usanga abantu bishize mu mutwe abandi aribo benshi byaranewe kuba ibintu biri clear bya bintu byo vuga ngo igitotsi kiri mu jisho rya mugenzi wanjye we uzabanza utakore